wakire nimitima ya wasika ye uikomeze nazio more. Yararisi yaranyirukanganye ku gasozi ankiga numvaga nk'umundigire no kubinyamaso kuko iyo narebaga umuvarimwe wanjye dududu tungana cyangwa duturanye badate baturanye simubonemo nk'umuntu nkamubonamo nk'ukwiye kutabaho aziri uko yavutse nari ndinze ndi nyamaso ni amateka akomeye twanyuzemo aho abantu bishe abaturanye. Nitwa Bizimana Berarisi. Nitwa Niyora Gerardi. Nitwa Musedri Eugene. Nitwa Mbonyingabo Christophe. Aba ndi umuyobozi wa Karasa. Karasa akaba ari umuryango nyarwanda gikristo twite kugamije ubwiyunge no gufasha abatishoboye cyangwa mu cyongereza Christian Action for Reconciliation Social Assistance. Bagenzi banjye Musedri na Gerari nabahemukiye mu 1994 ubona bahigaga ngira ngo mbice sinababona ariko ndabahemukira ndabasenyera ndabasahura. Hakaba hari umugabo witwa Bizimana Berarisi wari warankoreye icyaha muri Jenoside muri 1994 akaba yaransahuye aransenyera mu bampigaga yari arimo. Icyo tuzi kuri aba bantu batatu Lars na Gerari aribo mpereyeho ni uko ni abantu b'umunyarwaka baza amahugurwa Karasa yateguye twita amahugurwa y'isi n'imitima n'ubwiyunge bazanye twabahawe n'inzego z'ibanze kubera ibibazo baba bafitanye bishingiye kuri Jenoside yakorewe Abatutsi aho Lars yaragize uruhare mu rupfu cyangwa mu gihe cya Jenoside mu rupfu rw'umuryango wa Gerari hanyuma bazana mu mahugurwa y'isi n'imitima n'ubwiyunge barangije bari kumwe n'abandi birumvikana amahugurwa arangiye basubira iwabo batangira itsinda twita itsinda ry'ubwiyunge nyine hamwe n'abandi mu kagari kabo. Byari bimereye nabi cyane iyo byageraga mu gihe cyo kwibuka bwo byabaga bibaye ikindi kibazo kirekire uwo twahuraga numvaga tutanasuhuzanya numvaga mfite ubwoba nkumva ubwo babundimo nkumva ibibazo bindimo nkumva birimo birabyigana rwose mu mutima ntura muntu wenda arongera ankorera ibyo yankoreraga kiriya gihe nkumva umutima urahagaze nkumva nta kigenda. Twaje kubona umuryango witwa Karisa uza kudukorera amahugurwa. Amahugurwa najyanjyeyo n'uwitwa Gerari ari we Lars na Gerari. Impamvu wenda bagaruka gukora aya masomo nk'ayabafashije ni uko iyo baje mu mahugurwa baba bari mu rugendo buri muntu rw'urugendo rwe ku giti cye atazi uko azarusoza atazi aho agana atazi adafite uyizera yabwira ibibazo bye. Muri kiriya gihe Jenoside ikirangira nta n'uwasekaga amasomo twahawe yaratwubatse pe. Noneho mugenzi wanjye rwose Bizimana Berarisi ndamubabarira nk'uko nawe yansabye imbabazi. Hari isomo ryerekeye uriya musozi wa Wili rwa rugendo Wili yakoze na bagenzi be abari mu masomo atandukanye. Iri rero rya rivuga ku musozi wa Wili naho dutangiye urugero rw'abantu bari kumwe bafite ibibazo ariko bafite n'umuyobozi witwa Wili hanyuma ubwo Wili akafasha abandi kugira ngo bave munsi y'umusozi bagomba kuzamuka umusozi bakabona bakagera inyuma y'umusozi ahari ibintu byiza kuko munsi y'umusozi bafite ibibazo byinshi abakangurira bashishikariza ko bazamuka umusozi bawurenga bagashobora kugera hari amazi bakagera ahantu heza. None ubwo buzima tukaba twari tuburimo tubana n'abaduturanye badata baraturanye bagabana amasambu njyewe bakora ibyaha nkabamo ntyo kandi ntabizeye. Ubuzima ibyo duhura nabyo ubuzima baba barimo bakora n'ibibazo bikomeye baba bakeneye umuntu ubagenda iruhande umuntu ubatera umwete umuntu ubakomeza umuntu ubafasha abashishikaye kubera ko nubwo ari ibibazo bikomeye ariko ari ibyiringiro byo kwagira ibibazo byakemuka bagera heza. Isomo nagiye muri ariya mahugurwa ryanyubatse nkumva rikomeye ni biriya bikapira mitwaro. Irindi somo naryo twigisha dukoresha urugero rw'igikapu cyangwa ibikapu. Ibikapu rero ni intimba ni imibabaro ni agahinda ni ibikomere tuba twikoreye. Ntarababarira bagenzi banjye cyangwa ngo mbabarire Bizimana Berarisi
numvaga mpetse ibikapu rwose imitwaro mu mutima wanjye isibana nkumva atabaho nkumva atanambanaho nkumva atananzuhuza ngo mwikirize ariko noneho tumaze kumvira amasomo n'abandi bose bampemukiye numvaga ntawe twasangira nta nasangiraga n'umuntu wenda nijakiye gusa ariko byatumye noneho mpura na bagenzi banjye tusangira akabisi na gahiye icyo ukeneye ni ukubanza gutaha ibikapu bikore uko bingana ariko n'ibiri muri igikapu kuko buri gace nubwo nagiye nkavuga gafite ibikagize kuba wavutse twinyendaro bikubwiye iki byagukozeho iki byakwangirijeho iki umutekerezo yawe n'ubuzima bwawe n'imibereho yawe n'ejo hazaza n'agaciro kawe kuba warakuze utabara n'ababyeyi n'ibiki byakwangirijeho kuba warapfuye ukiri muto bishwe na jenoside yakorewe abatutsi n'iki byakwangirije kuba utashoboye kwiga ibyo bikapu byo tubasabe ko babishyira hasi bakabitura ngo bashobore kubaho batikoreye ya mateka y'ejo hashyize ngo yaremerere ubuzima gukomeza imbere kubera ko iyo ukomeje kugenda ubyikoreye ugeraho ukaremererwa ku buryo no kugenda no kubaho atari kugenda mu buryo bwo kugenda n'amaguru ahubwo mbere mu rugendo rwo mu mutima no mu bitekerezo ukuntu udashobora gukomeza ukore irindi somo rya kabiri ni ririya rijyanye no kurwanya ubumara irindi somo dutanga nanone icyitegererezo aho tugaragaza ko dukoresheje ubumara bushobora kujya mu mubiri none tugakoresha agakoko kazwi gatera ubumara bushobora no kwica nk'inzoka tuba dushaka gusobanura ko iyo inzoka ikurumye inzoka igukomye igushyiramo ubumara rimwe na rimwe ushobora kutabona igikomere kiva amaraso ariko inzoka ikaba iragiye iyo icyo ukoze yakwinjizemo ubumara hari ibintu bishobora kubaho rero ni uko ushobora kujya mu gihuru wirukanka ku nzoka utabuze no kubona ariko n'ubumara uko wirukanka ku nzoka ushaka ngo uyishakire uyice ni ko umara wiruka mu mubiri wawe bukaba buza kukwica cyangwa uraza guhitamo kutakwirukanka ku nzoka kuko ushobora kutayibona ahubwo ujye kwivuza wihutire vuba kwa muganga ugifite imbaraga bashobora kuvura kuvanemo bwa bumara iyo umuntu akwiciye abantu akagusenyera akagusahura akagutema wagira amahirwe ukarokoka icyo yagusizemo gikomeye ni ubumara ubumara ni iki ni urwango ni uburakari n'ubushara ni umubabaro n'agahinda ni ukumva udashobora kumubabarira tubigisha rero ko ari ngombwa ko biga uburyo basohora ubumara bivanemo ubumara ngo bashobore kuba abantu bazima be gupfa bahagaze ariko tumaze kujya mu mahugurwa ducengewe n'amahugurwa ya Karisa nahise rwose numva neza numva ndetse nka Gerard yabwo twajyanye we rwose tugiye mu mwiherero babiri babiri nibwo yambwiye ati nda kubabarira umutima wanjye urera imbere yawe nanjye inyerera imbuto nk'uko nzikwere ugasangira nkumva nta bwoba ngifite nkumva mu mutima wanjye nariyubatsemo kugira ngo ngiremo urukundo nanjye rwo gukunda bagenzi banjye binyuze muri gahunda nziza ya leta y'ubwiyunge na gacaca aho abagize bari muri jenoside bambwiye kugaruka mu muryango nyarwanda bakaza kubana n'abahemukiye ubundi ibi ni ibintu bidasanzwe mu mateka y'isi ariko twe mu Rwanda byarabaye iki gihe rero ubutumwa natanga ni ubwo kuvuga ngo reka twongere dukomeze dufatanyije tugira icyo twita inka y'ubwiyunge Wellars na Gerard twabahaye inka aho turangirije amasomo baratugabira inka badusaba ko tugomba ko abagore bacu bagomba kuyigaburira bakafatanya kuyikama no kuyikamisha baduha inka inka batu baduha gahunda yuko iyo nka tuzayihuriraho tukayahirira abagore bacu bakayihuriraho bakayahirira abana bakayahirira bigeze igihe inka ibyaye barayikamisha kuko amata turayasangira ubwatsi nawe turafatanya turayahirira na n'ubu ngubu turabyara ibyara ikimasa mbasha kukimuha rwose arabyishimira tuma amata Gerard arankamira nubwo nkabaga iwe arankamira kugeza ubwo inka icukije nanjye aranyituma ama mbese iyo ibyaye ubu nkaba nyifite ni ikimasa gikize gikuze kibafasha kwegerana no guhura no gufatanya kwiragira no kuyitaho hanyuma yabyara ibanza cyane mu gihe warokotse jenoside inka yamara kubyara inyana yavutse
warakoze n'isuta kayiti ko muhemukiye nk'ikimenyetso cy'ubwo bugendo rw'ubwiyunge barimo ariko arabafasha basangira amata ifumbire imiryango yabikazamo abafite abana nabo bashakanye bagafatanya ku buryo usanga byongeye gusana umubano wabo bishingiye nanone kuri yanga tubahanyuma y'amahugu ndamuhaye nka cyakora ubu turasaba abana byize nubwo noneho tugeze ubwo tubyarana abana mu batisimu kubera sinajere barangije amahugurwa mu itsinda ryabo ubuzima babayeho imibanire barahindutse ku by'ubufatika bugaragara Eugene rero warakoze jenoside nawe ufitanye ikibazo na Werarisi abonye impinduka z'abaye kuri Werarisi yifuza nawe gushaka kuza muri iri tsinda ngo arebe ko ari cyo nari byamufashe niko rero Eugene yaje atanga Werarisi n'abandi mu itsinda nawe niwe yagize amahirwe yo gutangira rero kuganira na Werarisi no kureba ko nawe imibanire yabo yahinduka inyigisho zimaze kumucengera yaje kumbwira ati nguhaye inka Werarisi aza kugabira Eugene inka nubwo Eugene ataje mu mahugurwa hanyuma asaba umudamu wa Eugene yaza kubyara muri batisimu umukobwa wa Werarisi urumva hari gusana kw'imiryango gukomeye bikomotse kuri aya masomo bize akaba afite umwana w'umukobwa washaka guhabwa amasakramenti muri batisimu ubwo yaje kumuha umufasha wanjye ari umudamu wanjye ubu niwe yamubyaye muri batisimu akaba ndumva byose ni muri impeshyi kubera ko baje kutubwira ijambo umudamu wanjye nazamushyira ndumva rero cyabaye igikorwa gikomeye mbona ko inyigisho bahawe ari nziza kandi niba batari bazihabwa ntabwo wabonaga tugendana neza insanganyamatsiko yo kwibuka inshuro ya 24 Echo njewe imfashaho cyangwa nyibukaho no kwibuka ko nkwibuka ko igihe cya genocide nahe mu cy'abantu ndabasenyera ntwari byabo kwibuka twibuka ikintu cya mbere cyakagombye kubamo ubumwe n'ubwiyunge kose muri iki gihe twibuka Jenoside yakorewe abatutsi dukeneye kugira ngo abakosheje basabe imbabazi iteka iyo tugize mu gihe nk'iki cyo kwibuka tugira abantu bateganya dufasha nko kubasanira inzu nko kubakiramo wese kutabishoboye biradufasha Nubwo ngubu cyunamiyo cyaje turaza bakadufasha bakadufata mu mugongo tukumva ko rwose tubanye neza nta kibazo kigihari hagati yacu nawe ikaba igihe cyiza cy'uko dusiga umurage dutanga umurage mwiza abakoze inshuti bakemera koko gutanga amasomo ku bana babo n'abandi banyarwanda bakiri bato batarara muri jenoside bababwira ibyo bakoze n'impamvu bakoze n'uko bisanze babikoze icyo nicuza nubwo guhemo nubugizi bwa nabi guhigira umuntu ngo amucure ubusa kumusahura kumubuza uburenganzira bwa muntu kandi ari ku isi nk'uko nayijeho abagize uruhare muri jenoside nacyo nababwira ni uko bagomba kwibaza neza ko umunyarwanda wese agomba kuba umunyarwanda mu gihugu cyamubyaye noneho akumva ko nta muntu ugomba kuba umunyarwanda ngo undi areke kuba umunyarwanda twese dufite uburenganzira nk'abanyarwanda dutuye mu gihugu cy'u Rwanda ntabaje ngo ambwire ngo ngawugire utyo ahubwo kubivuga gutyo kubera kamere yanjye muntu nkwirukankiramo ubwo ni njye wari wabuze ubumuntu icyo gihe kuko ibihumbi 24 tuzirikane ko dufite ikinyejana cy'abanyarwanda igice cy'abanyarwanda batari bahari muri aya matenga ariko bahuye n'ingaruka zabo handavuga urubyiruko rufite imyaka 25 hafi 20 rwavutse nyuma jenoside yakorewe abatutsi urubyiruko rukeneye kwigishwa kandi bategishwe mu bitabo no mu ishuri ahubwo bigishwe n'abagize bwo kuko turacyabafite twibuke jenoside yakorewe abatutsi muri 94 turwanye ingengabitekerezo yayo kandi twibuke twiyubaka turwanye jenoside yakorewe abatutsi 1994 kandi twibuke twiyubaka turwanye jenoside yakorewe abatutsi muri 94 kandi twiyubaka.
gukiza ibikomere.